Tugitangira filime rero, hano rero byatangiye bimeze bite? Dutangiranye umukobwa hano yaje aguruka, araje akurura umusore hano, ahita amutamo ikintu cyitwa kiss. Yamutayemo kiss. Aha rero hari umusore urimo urasuka umuceri, arimo awusuka rwose hano mu kintu cyitwa ngo ibase, muri basene. Tayari muri ako kanya rero hari akantu bakuyeho bamaze gupfukura. Tayari hano umuceri bakomeje bawusuka hano mu mwobo. Hano umwobo wari urimo iki rero? Umwobo wari urimo indobo. Hano rero umuceri yakomeje awusukamo hariya mwobo, uriya mwobo asukamo aramureganira. Umukobwa yarangaye. Njye mundera ukuntu abakobwa rero ari ibirangaza nabo. Abakobwa ni ibirangaza mwokabyara. Niba uri mu kazi kawe ukaba uri kugakora neza, nyabuneka ndakwinginze, ntukite ku bakobwa ngo ujye mu biki. Bahe udufaranga twawe, nutubaha ndakurahiriye uzataha amara amasa pe. Ngaho ndebera umuceri wose, dore umumaro yari amunze muri iriya ndobo iri hariya. Noneho umusore nawe rwose yarangaye, umukobwa nawe arimo aramwereka ku kibuno. Dore, dore sha, dore umubuno sha, rebera mwuka byaramo. Afite umubuno uno mukobwa nawe rero, afite umunyashi, afite umubuno, mara yanjye, afite umuzutu, arawukaraga rwose ukavuga ati uyu ni umukobwa kabisa. Arimo arawunyonganyonga, reka amunyongera utubuno. Yarangaye, bamba aramwiba umuceri, ntazi ibijya mbere, ntazi wapfuye ngo ninde. Mwuka byaramwe nawe mujye mumubwira koko. Rero rwose ka kadobo arakujana, agakwitse neza, dore aragafiningije. Nyabuneka niba uzi ko uri umururu kuri iyi channel, niba uzi ko uri niyukama kuri iyi channel, ndakwibutsa gukora subscribe wowe ukabyara. Ura subscribe rwose, ntucikwe, ntucikwe, utajya ucikwa n'izi filime nk'izi ngizi. Nanjye ngo ntucikwe, uracikwa wacikwa kangahe? Wacikwa kangahe? Ahubwo kora subscribe utajya ucikwa na filime nk'izi ngizi tuba twakoze ziryoshye z'umwimerere, zimwe uzareba ugaseka rwose ukishima nawe. Mwuka byara mwana rero yaramusomaguye rwose, adamuha udukisa, mu dukisa, mu ibiki n'ibiki. Mwuka byara mwe mujye mundebera kuna abantu rwose bazi abantu bazi gushuka koko, abantu bazi gushuka pe pe pe. Mundebere wa mukobwa se yinyarukira rwose, ava aho ngaho aranigendera, aravuga ati aha simbirimo ibyanyu, ibyawe simbirimo hano nimbizi. Ariko hano no mutipe broda yaravuga ati mva shumi, nyaruka mwana. Aba afite nyagapangu nyine, yasa amutunga agatoki, mva mwana, nyaruka, simbuka, genda. Aba arasimbutse koko, wa mukobwa barigendeye. Akundeba sha, nebura umubuno wo kabyara, afite umubuno wo kabyara, afite umunyashi. Yeba data we, abakobwa nk'aba ngaba koko, reka murangaze, reka murangaze, afite ibyo akurikiye. Ngaho ndebera nawe wo kabyara we, ibintu byose bingana gutya, ino mizigo ingana gutya. Aha nawe yaramurangari no mujamo no hano dise wari ucuruje umuceri n'iki, yaramurangariye ati yewe ga data, iki kimeze kuriya kimpaye kiss koko. Yewe ga sha, tindakwemera wa kintu, tindakwemera. Rero yarahindukiye hano rwose, amaze kureba agafuka gashizemo rwose k'umuceri, agafuka kose kamaze gushiramo neza, kamaze kurangira neza, gakunguse. Aragakunguta, arongera aragakunguta, arakiyongeza, arongera aragakunguta. Yakunguse umufuka amaye nka, aravuga ati none se oya da, ntibishoboka, umuceri ni uku waba ungana cyangwa hari ukundi waba ungana, nkaba ntabizi, nkaba ngiye kuvuga ngo iki ni iki, cyangwa mo imbere harimo undi wenda agaceri kangana gutya katuzuye n'indiba niko gatumye umufuka wose urangira. Harimo umuceri ungana iki koko? Nyagasani, mukurikiye agafilimi mwoka byaramo. Hano rero byaramucanze, byaramucanze rwose, aravuga ati ese uyu muceri niko wanganaga cyangwa hari ukundi kundi byagenze? Aravuga ati none se nuko byagenze nyine, ese hano hari ukundi byagenze nyine, nuko nguko biruzi byagenze. Aravuga ati ariko se ni gute umuceri wari wuzuye umufuka ujya mu ibase hano ntugere no mu ndiba? Bishoboka bite? Kandi mwibuke neza, umuceri mwinshi hafi ya wose uri munsi ya y'iriya base iri hari imbere yabo, uri munsi y'iriya base, umuceri wose ni buri. Yambwira ati umva rero, wowe wibishidikanyaho rwose rwose, wikwirirwa wirushya, ibyavuye uwo muceri niwo wavuye mwahangaha muri uyu mufuka, nuko uko wanganaga. Hari n'ahandi hantu wagiye umuceri, nanjye sinavuye n'ahangaha, kandi nawe n'ahandi wasukaga hari rero niho biri. Yari yatangiye kumusaka rero, yaramusatse, amusaka hirya, amusaka ku kabuno, amusaka, ararunguruka hirya no hino, arunguruka ku kabuno. Reka sinakubeshya, ashakisha iki? Amashakisha umuceri we, ngo barawibye, ngo barawukokoye. Ariko se abantu muzaba indangare kugeza ryari? Ubu ngubu umuntu arinde kukurangaza kuriya bigeze hariya, ari uko barinde bakwiba ibyawe, ari ukubera agakobwa akantu k'ijipo n'iki n'iki. Akabantu mwabaye mute koko? Mwabaye mute? Mwagiye mwihagararaho sha. Ni cya David njya ngibuza akakibwira ati: "Ariko David, twirirwa wirukanka mu dukobwa tw'abandi, tuba tuguseduwiza, tuguseduwiza, tugukoraho koraho, mujya gute, musohoka mujya hirya no hino. Umva, reka nkubwire, uzagukoraho." Akanga kunyumva sha. Ariko yaramubwiye no mutipe, yaramubwiye ati: "Umva sha kigabo, ngaho va hano, va hano, genda, va hano, genda, ihute, genda, va hano wa mukaritasi we, va hano, genda." Ah, kubera iki se boss? Ngiye nkoze iki? Navuze ngo va hano, genda, ihute, genda, va hanga wa mukaritasi we, genda se nyine, va mu maso wa muginga we. Wowe uraza ukabeshya ngo uje kugura wa muginga we, ukaza uje kwiba wa mukaritasi we, ihute, genda, nkubure bare rimwe se nyine mbona ugenda. Ah, brother yaratekereje ati: "Aha, ngende, ngende, okay, nta kibazo, reka ngende. Ubwo ari wowe ubivuze, reka ngende. Ubwo ari wowe ubivuze, ngaho reka ngende. Wenda aho ntagira ngo n'akazi no kwirwa nza kukugura giteye ngo ni agahato." Hano yaje asekamo no mutipe wacu, brother yaje asekamo yimwenyuza, avuga ati: "Nja ndaguhamije wa gikaritasi we, noneho niba uta nakuzanyira wa mukinga we." Yari rero wa muhungu wacu brother ndo yazamutse hakuno, yazamutse hakuno. Yari bamaze kugira uti, amaze kumukasa, baramubwira ati: "Ihute, va imbere wa mukaritasi we, mva mu maso wa muginga we, ibyawe ntabyo rwose, nakugaye, va mu nzira, agenda we, barinde kunyima agafuka k'umuceri kose karangire, n'indiba y'umuceri ntiyuzure. Aho ndebera n'indiba y'umuceri ibure kuzura koko, kandi nakumaranye koko, ibi ni ibiki? Eh? Ngure umuceri mwinshi, ngire nako mbe mfite umuceri mwinshi mu ntuza mu mufuka, ubundi noneho ningusuka mu kabase ntangayemo akantu kangana urwa, ndebera. None se imifuka isigaye yaraje bafunga agaceri k'irobo, ko ntuza ari irobo, ni irihe duka koko? Yewe ga data we!" Byaramucanze umuhungu uri hano, byaramucanze nk'uko byaramwe, yabuze ikintu yakora, yabuze icyo yagira uti, yabuze icyo yakora. Aravuga ati: "Nta yandi mahitamo nyine, nta kundi nabigenza." Yakomeje kureba hirya, areba hirya, yibaza ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yabona iki. Hari aho yarebye hejuru rero. Hano rero yigeze kureba, yarebye hejuru gato, areba hejuru gakenya nyine, numvaze ngo yabonye iki. Gusa yitegereje neza abona ikintu cyitwa kamera kiri hejuru. Yabonye kamera, dore ngiyo hejuru, iyo kamera isakariye neza kabisa, urwego ruri hejuru. Aha amaze kuyibona ahita amwenyura, amubona, aravuga ati: "Aha buriya iriya kamera yarebaga ahangaha, reka tujye kugira gutya, reka njye kurebesha ngo ni ibiki n'ibiki." Yani rero umuhungu wacu yahise aguruka, yasa anyaruka rwose, nta kwirirwa abaririza, nta kwirirwa atera imibare n'ibindi n'ibiki. Yasa aguruka muri ako kanya, aravuga ati: "Reka njye kurebesha, njye kureba, njye guhigisha umuntu unkoreye ibi ngibi, umuntu unyibye no mu karitasi." Hari ibyo azi yuko ikoranabuhanga ritaje, yibagiwe yuko ahangaha rwose dufite ubwirinzi buteye ubwoba, ubwirinzi bukaze. Hano rero yaje aguruka. Rero kurikira agafilime. Niba uri mushyashya, ndakwibutsa gukora subscribe kuri iyi channel. Nyabuneka ntugende udakoze subscribe. Subscribe yawe ni ingenzi kuri iyi channel. Niba kandi ubona kano gafilime ari gashyashya kanakuryoheye, nyabuneka ntugende udakoze subscribe kuri Fizo Film. Nyabuneka dukomeze agafilimi kacu hano. Uko mubiruzi rero, wa mutipe wacu Bruda amaze kubona neza ko arembereye wa mugabo wari ucuruje iriya miceri, arangije ahita asubira inyuma. Rebere yasubiye inyuma agira uti, yasubiye inyuma afumyamo gake gake, afumyamo. Yasubiye inyuma rwose, ajya hamwe yarari cyangwa hamwe bavuye, hahandi bavuye yahakurikira. Yasa asubirayo rwose, yarahakurikiranye, ndavuga ati: "Hano hataye boro zanjye mwana, hano hataye boro zanjye, nta kuntu wazunzana ibintu by'imitwe miremire. Nashaka iyo bazawusatanure nababwira iki kabisa." Ibisambo nuko bivuga, ubanza bavuga ati: "Njyewe ndaje mbyibe, ikibyimbye kimeneke." Yari muramwe mwitegeze murebe ahangaha niho yari yatsimbyemo iki. Aha niho yari yatsimbyemwo uriya muceri amaze kugira uti, uriya muceri uriya mugabo avuze, cyangwa uriya muceri asanze ari mukeya mu gafuka. Dore ngo uraho wibereye umuceri nyamwinshi, dore nguwo, dore mwuka abyaramo, dore, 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 dore umuntu ubahekuye, dore nguwo. Yari rero hano yagakuyemo neza rwose, nta bintu byo kuvuga ngo nkwe, nta bintu byo kwigaranzura, nta iki n'iki rwose. Agateruramo, agakuramo akadobo hejuru, akajugunya hejuru muri cya gafilime. Yaba ati: "Ngewe rero." Kubona nakwibye rero ntabwo binangiza, ahubwo reka noneho nanongere. Ibyo ufite azongererwa, udafite nyine azamurwa n'ibyo yari agize gute, yari yifitiye. None dore ahita afata n'ibyo yari asize uriya mugabo yanze kujyana nabyo, ahita uti ahita abyuzurisha. Amaze kubyuzurisha kariya akadobo ke, mumbwire ngo aragiye, mumbaze ngo agiye gukurikiraho iki muri ako kanya. Rero muri ako kanya wa mutipe wacu bita Broda yasaza gukuraho rwose wa muceri, yaje awukuramo rwose, ahita awuzamukana, atongera afata wa mwobo wamaze gukuramo ya ndobo ye, atongera apfundikira neza. Kuri cya gafilime nyabuneka nanjye ikintu kibacika. Yarasubije arasibanganya neza neza, arahazimanganya neza kugira ngo hatagira umuntu urabukwa ngo amenye ngo byagenze bite. Ngo mwabonye ko wa mutipe wacu rwose yagiye kureba ibijya mbere, yahagurutse ajya kureba ibijya mbere. Hari aho yasimbukiye ngo ajye gucunga neza, ngo ajye kureba amakuru neza. Nk'uko abyaramo abantu baneka rwose babonye akazi, bafite akazi. Brother wacu rero, dore nguyu hano rero bakurikiye agafilime, ni wa musobanuzi, ni wa umusobanuzi, ni wa wundi n'agafilimi ni ka kandi. Mwebwe mukurikire gusa, agafilimi kararyoshye. Ukurikiye agafilime ngo bigiye kugenda bite hano? Rero brother wacu yirukankanye ka kadobo karimo umuceri amaze kwiba mu kanya. Mwabibonye ukuntu byagenze, mwabibonye mo kare rwose ko yibye rwose ibintu, arabyiba, arabisahura, umuceri arawiba, arawusahura neza neza, umufuka wose arawurangiza. Mwoka byarama, abantu baba tuzabagira dute? Mwoka byarama, yari rero yaje aguruka hano. Rero ukurikiye agafilime nimucikwe. Mwoka byarama, hano yaje aguruka, mumbaze ngo agiye kugarukira hehe? Rero kurikiye agafilime roza kumenya ngo byagenze bite. Wa mutipe wacu rero yaje hano aguruka, hari inzu yinjiyemo hano rwose ngo agiye gukora iki? Rero ukurikiye agafilime ngo agiye gukora iki ahangaha? Rero yafashe agatélécommande kiwe, arangije aracana. Mwibuke neza ko yarebye ahantu hari iki, hari kamera yo hejuru birikodinga ibintu byose byo hanze. Ni iki bimwereka nyine? Za kamera z'abakire bafata bagashyira ku mazu nyine, ku buryo abajura nyine nkanjye ugiye kunyiba nahita nkubona, ko nanjye mfite kamera zizenguruka inzu yose yo mu rugo, nanjye uramutse uje kunyiba nanjye nahita nkwemeza. Hano rero ni ukuntu byagenze. Wa mukobwa dore yaraje koko aramusoma, arimo aratekereza ukuri nako, arimo arareba ibyabereye kuri kamera cyangwa se ibyo kamera yafashe, ya kamera yo hejuru yo ku nzu, areba ukuntu neza bamufashe bakamucurika neza neza, umushaka yawusuka mu kadobo karara mu mwobo, ibasi bayigijeyo. Yarimo arabireba ko ukuntu kamera yabo irikodinze. Yari atararangiza kureba ibyo yafashe, aravuga ati: "Bariya abakaritasi nibo bankinishije sha, abari abakaritasi nibo bankinishije. Ntibishoboka sha, ntibishoboka, reka reka, ntabwo byabaho." Yangize kuriya akajya: "Biriya ni ibiki? Biriya ni ibiki ndi kubona hariya koko? Biriya ni ibiki ndi kuruzi hariya? Ntabwo bishoboka mwuka byara, ntibishoboka uko byagenda kose." Hano yakomeje kureba ukuntu byagiye bimera, ha areba ukuntu bagiye bamusekera, bamugira gute, uriya mukobwa amujijisha, amubera ikiyobyabwenge, amuyobya. Hano rero aba arebye neza ukuntu byagenze, na Brother yongeye asunika kariya kaboro nyine kari hariya ukuntu ze, asunika ibasi neza, yongeye ayitereka ku muceri neza, asukaho. Aha yararebye aravuga ati: "Shana, ibyo nashaka kureba rero nabibonye, reka asimbuke noneho subira aho narindi, noneho njya gukubita ingegera hakiri kare, banze nzikubite, nzisakare, nzemeze." Mwuka byaramwe, mukurikiye agafilime. Niba uzi ko uri mushyashya kuri iyi channel, ndakwibutsa gukora subscribe, cyaboneka rugero udakaze subscribe. Wa mutipe wacu rero Broda, nta kindi cyabaye, yaje akata hano muri aya marembo ari hano, yaje yakatamo rwose, aza aguruka yahanye rwose. Iyi eva ni kwa bavuga ngo ace ibiti n'amabuye, yirukansa amasigamana. Broda wacu rero arirukansa, rero yirukansa icyo bita amasigamana, yaje aguruka rwose, abona urabona ko akurikiwe, ameze nk'ukurikiwe, ariko n'ubundi arakurikiwe. Amaze kwiba rwose umuceri w'abandi. Mwuka byarama, mukurikira agafilime. Ahangaha rero wa mutipe wacu yaje aguruka nawe, urabizi nawe iyo wibwe nyine, iyo wibwe ntabwo uba ukiri mu mandazi, nawe uba wajijutse nyine, wabaye injijuke tayari. Yaje yirukanka rero, mukurikira agafilime. Ubu biraza kugenda bike, biraza kugenda bite rero? Mukurikira agafilime mwebwe gusa. Hano yaje asimbagurika, reka imigina asimbuka, amafondasiyo asimbuka, imicanga ataruka, sinakubeshya. Araza ageze hahandi bari muri ako kanya, akuraho cya kiboro cyipfutse hejuru, arebyemo abura umuceri, abura ka kadobo kari karimo. Yampaye nka ukurikira agafilime mundebere. Mwuka byaramo, harimo bwa buntu bw'umuceri nyine bwamenetse kare, arimo arawusukamo hariya mu muri ya ndo yari irimo. Arimo arabona ubuntu bw'umuceri n'iki bwagiye buhatakara, by'intete nyine zagiye zitakara. Umujinya waramwishe ngo ye mana yanjye, agakaritasi nk'aka ngaka kankinishije ni akahe? Ngo ndamutse ngafashe, mana, nahita nkakandagiza, nahita nkamena ijisho. Ako mana, ingegera nk'iyi, umukandanzugi nk'uyu nguyu koko uba wamenyereye, ndamutse mufashe nahita menera mu mavi ndagaca tayari. Yasa areba neza ahantu yagiye anyuza bamucera, ukuntu yagiye ahasira anawumena. Yarabibonye rero tayari, maze agahu kagiye guhura n'umunyote. Rero kuri agafilime ubanza agahu kagiye guhura n'umunyote mwoka byaramwe. Hano rero yagiye areba ukuntu bagiye, yagiye ahantu yagiye anyura, awunyabagiza, awunyabagiza, awunyabagiza. Aha aravuga ati: "Iriya ni ibikira, uriya ni wose ni umuceri, kuzamuka ruguru uriya ni umuceri." Ariko se ubundi ubu ngubu nta kuntu nakurikira hano hantu, ubundi nkaza kwifatira igisambo? Yari rero ntiyatekereje kabiri, yatangiye kugenda avuga ati: "Yanyuze ahangaha, yaciye ahangaha, ahangaha umuceri wamenetse aha niho." Aragenda avuga ati: "Aha niho, ahangaha kuzamuka aha, yego, aha kuzamuka aha." Tayari yatangiye kugenda azamuka. Aha makuru cyangwa filime, ndakeka kuri kwibaza ukuntu biza kugenda, amaherezo y'iyi filime, ukuntu wa mutipe wibye, ukuntu baramuhiga runono cyangwa bamugenda runono, bagenda bareba ahantu yagiye anyura, bareba ibizibiti n'iki. Bambwiye ko bari bumufate. Rero yari mu kucyaga filime, uri kumwe nanjye umusobanuzi Firizo. Ntucikwe cyangwa ngo ugende udakaze subscribe. Nyabuneka ntugende n'agafilime katarangiye, nyabuneka, ibiryoshye biri imbere. Muri ako kanya rero yageze hakuno ino, aravuga ati: "Se uriya mukarita yahise akatira hehera?" Ariko ashobore kuba ari ahangaha. Nyagasani, ni ahangaha, bishoboke uko byagenda kose ni ahangaha. Nyabuneka yarazamutse, arazamuka, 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 aho yagiye anyura agenda yomeka, yomeka. Nk'ubu twavuga ko yabaye nk'imbwa. Ubundi imbwa rero nigenda iri hano igikoko cyagiye kinyura. None uyu mutipe nawe rero ari kugenda arehareha ahantu buruda yagiye anyura. Mundebere ahantu hose agiye amena umuceri, agiye ahomeka rwose, inzira zose agiye azomeka, yagiye azikurikirana, avuga ati: "Reka nze aha ndahakurikira, aha naho ndi buhanyure, aha ngomba kuhanyura." Ati: "Reka nzamuke hakuno ino, ubundi nifatire umukaritasi, ubundi ndahite mumena impyiko n'ibihaha byose ndabimenera icyaperi, ntabwo ari bunyure no mukaritasi ndagasha." Mwoka byaramwe, nanjye hari akantu kigeze kunyiba ejo bundi. Nyabuneka nanjye nta muntu nagashyiriyemo, naragafashe, naragakubise, ishyize amatwi, mbona kagiye gupfa, ndavuga ati: "Sha, reka nkore utazagwa kuri Firizo na Paul ikaba inkazi." Hano rero ruda wacu yahise afata agatelefone atangira guhamagara. Mwoka byaramwe, ngagiye guhamagara ni rero kuri cya gafilime, mwebwe gusa mugakurikire, mugafollowinge neza kugira ngo hatagira ikintu kiza kubacika na kimwe. Hano yahamagaye umuntu rero: "Allo, allo, allo, bimeze bite?" "Ariko we kutangira aho ukora nta birangije, we gahunda ntayisoje. Ni harya ruguru, uzamuka, zamuka, banguka, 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 ndashaka kwigendera nanjye. Ngwino nguwe twawe rwose, ninyarukire." "Umva, zenguruka, zenguruka iyo etaje, ubundi uce imbere uze ugereho, mpite nguhereza utuntu twawe. Wowe banguka, njyewe ndabifite, boro ndayifite, nta wundi muntu ubifite wundi, banguka. Kandi nutinda nyine ubwo ngubwo ni mu kazi kawe, urashiduka nyine nakuzeye nawe nakwemeje, ntabwo nibye bakeya." Yasa n'amukupa sha, avuga ati: "Wa mukaritasi we, ndabona wowe urimo uzana amandazi, vayo cyangwa nubyanga ubireke." Hano rero yaje akurikira wa muceri, aza awukurikira. Ageze hakuno ino aha abona ahantu byagiye bikatira, abona n'ibirenge byagiye binyura, na wa muceri yagiye akomeza akurikira, nawe yawujya ahantu urengera uwo muceri. Yari muri ako kanya rero nta kindi cyabaye, wa mutipe rwose wari witwariye umuceri cyangwa wari ucuruje umuceri ku muhanda, niwo mutipe yacuruje umuceri ku muhanda wowe kabyarama, yasa akurikira ha hantu akora mu karitasi, nawe yagiye amena umuceri mwinshi, akabona nabo bazikoraho. Ninkubwira ngo iminsi 40 niragera, komeza wibe, ariko uzacunge ugeze ku munsi wa 39 byibura wihane, ubireke, ubivemo. Ariko iminsi 40 niyagera, icumi yanjye, uzafatwa kandi bazagukubita nk'iz'akabwana. Dore uyu mutipe nawe bagiye kumukubita, baramuhuragura, bageze ahandi yinjiye kandi naho ahagaze. Nkoka byarama, mama we, mukurikira agafilime nyabuneka. Hano rero yaraje akurikira umucerano wagiye unyura, arawukurikira, arawukurikira, arawukurikira. Nkoka byaramwe, mukurikira agafilime. Hano rero dore brother hano yihagarariye inyuma ya kino kigega, dore yari agihagaze inyuma. Nyabuneka iyo yari yitsimbye. Ariko hari uwo yari arindiriye, hari uwo yari amaze guhamagara ati: "Ngwino wowe, nguhe boro zawe, ubundi ngewe nigendere, nta kanya mfite ko kurwana n'umwanya ahangaha, ndashaka kujya kwigurishiriza boro." Yari wa mutipe nawe yaje akurikira wa mucuruzi, yaje akurikira hari umuceri wagiye umeneka, agenda ahakurikira gake gake, ahakurikira, arazamuka. Kandi dore mwuka byaramwe, dore wa mukaritasi, dore nguyu umwe broda, dore nguyu ahantu ahagaze rwose. Nyabuneka, ahangaha niho ahagaze rwose, ararindiriye, avuga ati: "Uyu mukaritasi kataza atabanguka ngo muhereze ibyiwe nigenderera, igiye kwigurishiriza ko ushaka kwinywera." Hano yageze wa mucuruzi, ageze hano yahise yibonera wa mutipe broda. Aha yari kugira ngo atatamuvumbura, yitsinga inyuma nawe ya cya kigega, yitsinze imbere yacyo, yitsimbye imbere yacyo. Reka mba ariko mbivuga, yitsimbye imbere ya cya kigega. Hano rero batwetse hakuno, batwereka kuri uyu muryango uri hano hari umufuka wahaturutse. Uwo mufuka kandi wahaturutse wari uri kumwe n'umukobwa. Hano yabanje arahengeza, aravuga ati: "Ariko se ya wasanga atari we, ugasanga hari iki n'iki," bagahita bandadira bakajya kuwufunga abahu. Ariko arebye neza usanga ni we, usanga ni cya broda kihahagaze. Yari muri ako kanya yambwira ati: "Banguka wowe sha, banguka bana we, ngukubite deal zawe nigende." Yarebye neza: "Ah, ese ni mwebwe, ni mwebwe, ni mwebwe? Ese ni mwebwe, ni mwebwe, ni mwebwe? Ni twebwe, ni twebwe. Banguka, banguka." Hano rero umukobwa wacu yaje aguruka rero, yaje aguruka amasigamana, ariko afite nyashi nyabuneka, afite ikintu cyitwa kwigwede, afite imagwede. Yewe ga data we, aranenepa, ananenepa kabisa, anamagwede manene manene. Mwuka byaramwe ukurikira filime maze nanjye naryohewe, ariko njye sinjya nkunda mu buzima abantu mukundana namwe rero mwisubireho. Abantu muhora muhura n'imihangayiko ngo yo gukundana, mugahura n'ibiki, ibyo bintu mwazabiretse mwa bantu mwe, bantu b'Imana, ibyo bintu muzabireke, ibyo bintu ni bibi. None dore hano rero uyu mukobwa nawe agiye kwirira agaceri. Ese agiye kongera iki? Ni ubwiza, ni inzobe, ni igikara, ni iki? Icya mbere cyo inzobe arayifite, ikindi ewa buri kimwe cyose aracyujuje. Ubuse koko agiye kuvunikira iki? Broda we, mwere umuceri, mwere umuceri, yigire kwirira arebe ko yakoza amenyo. Wenda wasanga agishaka ibindi biro, agishaka n'ubundi bwiza, wenda ashaka gukosora, arabona aho ari habi. Yari rero broda yaramubwira ati: "Ngaho genda nawe, va mu nzira, agenda, aka gasigayemo nanjye ntakanjye, nanjye wakoze igikorwa wibye. Ngaho wegende, nyaruka, nyaruka, njye ninjye wakinnye amanyanga mwana. Ngaho genda, jyana ako ngako, ugende urya ako karo kamwe nawe ve ukifashisha, nanjye ndasigarana kano bino biro nka bibiri." Umukobwa rero yazamutse yisekera rwose, nta mutima mubi, yazamutse yisekera. Ahangaha rero broda wacu yaramanutse avuga ati: "Nanjye reka ajye kugurisha najye kano rero gasigayemo hano." Ahangaha rero hari uwamucakiye, hari uwamusimbukiye, hari injangwe yamusimbukiye nyabuneka, yaramucakiye rwose, iramukamata neza, iramusimbukira, iramuga ati: "Aha wa mukaritasi we rero, ibintu wigize kuva kera, uyu munsi wari umunsi wa kangahe? Uyu ni umunsi wa 40 mu minsi yose wamye wiba. Uyu munsi wari umunsi wa 40. Ubu nagucakiye, none ntabwo uri buncike, nta uri buncikire. Wa mukaritasi we, reka ngo njye kugutimbura, njye kugusuka maze wishyure, ubanza unanaryore ibyo wakoze." Nyabuneka ndabibutsa kutajya muhemukira abandi, kuko ibyo uzahemukamo, ibyo uzakora uhemukira abandi, nawe bizakugarukira, kandi uwuhemukira nawe ntiwuzagufasha. Mwokabyara, gira neza wigendere. Wowe ukabyara we, ufasha abandi mu gihe ufite ubufasha. Uzagusaba ubufasha ubufite ntuzabe umwime, uzamufashe. Kandi ntuzigere wiba umuntu yagubona amaramuko, ahubwo uzamuhe cyangwa umusabe ubundi agufashe. Nyamuneka ntimukibe, ntimugashake kubona inyungu mwahemutse. Oya, ibyo si ibintu byiza, si ibintu biranga Abanyarwanda, si ibintu biranga, si indangagaciro za kinyarwanda. Nyabuneka teka iyo gukurikira ino filimi yacu. Kwaheri, ndabakunda cyane. Ciao ciao.